Kristo Yesu akuzwe muvandimwe, wiriweho waramutse, uraho, Roho Mutagatifu agusendereze ingabire, uzuze umugambi w'Imana igufiteho ubikesha kuyiringira. Umumarayika w'uyu munsi arakwigisha kubaho mu kwiringira wizeye, utagendeye gusa ku byo ubonesha amaso cyangwa ibyo washoboye kugeraho, ahubwo kwizera ko nikitaboneshwa amaso, nikidashoboka, iyo igihe kigeze ubumenyi bwacyo, imbaraga zacyo, ubushobozi bwacyo urabuhabwa iyo biharanira. Ariko nanone jya wirinda guhimba ibitangaza, jya wirinda kwihangishaho, jya wirinda gushaka gutangaza abandi ushingiye ku marangamutima yawe kandi ari ikinyoma. Hari igihe rero bitaguhira. Roho nyirukuri atuyobora mu kuri. Burya ukuri ntigusaba ubwinshi. Ntabwo gushobora kwitwa amakuri, ntikujya no mu buke ngo kube kwa kwitwa agakuri cyangwa udukuri. Ukuri ni ukuri, ukuri ni kuri. Igihe cyose uzabaho uziko utwikiriwe, uherekejwe, ubwirizwa n'ikinyoma, igihe nikigera bizamenyekana. Reka mbabwire umugani cyangwa inkuru y'umupadiri wari uri muri paruwase yabonaga abakristu baho bakonje, akigisha ntagire igihinduka. Bukeye yigira inama atari ntacyo ntakoze, ariko ibyo nakoze byose ndabona bitagera ku musaruro nifuza. Abantu ntibakiza mu kiriziya. Uriya kubera ko abantu kenshi bahuruzwa n'ibitangaza, reka mbabwire ko hazaba igitangaza ku munsi mukuru wa Pentekoste. Roho Mutagatifu akamanuka mu ishusho y'inuma mu ndimi z'umuriro nk'uko byagenze, bose babiri arabitangaje. Abantu koko bumvise ko hazaba ibitangaza, bati padiri yabihishuriwe cyangwa se yabyeretswe, bose bakoranaho, n'uwemera n'utemera, bose bati tugakora aya masengesho kuri Pentekoste, tukaba tuhibereye tukabona ibyo bitangaza. Baraje barakorana baruzura. Padiri rero akaba yabwiye umukozi we wo mu rugo wamufashaga kugera mu mirimo yo mu rugo cyangwa y'igikoni, ati wowe ndaza kuguha inuma uzamuka ujye hejuru mu gisenge cya kiliziya, harimo prafo idari, hanyuma nituza kuvuga ngo ngwino Roho Mutagatifu uze, bari bumvikanya kenge gatoya kari ahantu, uze kurekura ya numa imanuka. Umukozi arumva n'icyubahiro n'igitinyiro, azamuka bwangu mbere yuko abakristu bahagera, ariko kubera n'igihunga, kubera no n'ubwoba, ya numa ayifata mu ijosi irapfa. Baragenda bageze hejuru, ariko ntiyanabivuga, ntiyanamanuka, kubera ko abakristu bari bamaze kwinjira. Igihe kiragera rero cyo guhamagara Roho Mutagatifu, bose bati ngwino Roho Mutagatifu,
ngwino nko ku munsi wa Pentecoste ngwino ukore ibitangaza muri paruwasi abantu bose barahamagara ati ngwino mu ishusho y'inuma arahamagara umukozi ugahari arimo aribaza ati ndabigenza nte kera kabaye padiri abona byatinze ati ariko roho mutagatifu ndabizi kuhari ngwino manuka kururukireho wa mukozi akuraho kaka ntarakeyura avugira ha handi ari kunyuza inuma ati ese padi mfe kumwohereza nubwo yapfuye abantu bose barahindukira bibaza ibibaye padiri nawe agwa mu kantu burya ibitangaza bihimbwe ibimenyetso by'amayeri cyangwa se ibyo ushobora kwihangishaho ibintu byose mujye mubiha igihe iyo kigeze biramenyekana mu buzima mujye wirinda ubuzima bw'amafifiko ubuzima bw'ikinyoma ubuzima bw'amayeri uko bigeraho bikakugaruka roho nyir'ukuri nakuyobore mu kuri kose ugire umunsi mwiza.